So guys, ibihe byiza cyane kuri mwe mwese mudahwema kutugaragariza ndetse no kutwereka yuko tubana bya buri munsi. Papa wanjye iyi ni umwami umwana official, of course nge nkaba ndi umwami muto cyangwa se unyite musaza wabo Simba. Nimero yanjye ni 0785745861. wanyandikira kuri WhatsApp tugahuza. So guys, niba wakanze subscribe reka twikomereze. Murabize twatumaze igihe kitari gito dutegereje album ya The Ben. Byarangiye iyi album ivunjwemo icyo twakita extended EP, sibyora yavunjwemo EP. Man, yavunjwemo EP. Album twari tumaze imyaka 6 dutegereje, umuhungu yayivunjemo EP. Ben nawe rero sinzi album rero yavuzwemo album, navuga ko na album yavuzweho cyane kubera yuko ni yari maze igihe tuyitegereje, hagenda hazamo impamvu kugeza ubu ngubu ikaba yavunjwemo EP. Papa wanjye ubwo nari ndimo nikatisha muri ino mihanda rero nibwo naje gusanga The Ben album yayiretse. Yari album ya gatatu aragiye kudutamo nyuma y'iyo yakoze yitwaga Amahirwe ya nyuma, n'indi yitwa ko nahindutse. Harimo iyo yamurikiye mu Birigi ndetse n'indi yamurikiye muri Petit Stade. So guys, album rero yavunjwemo EP. The Ben amaze imyaka 3 ategura umuzingo wa gatatu yahinduye intekerezo akaza kuba yamurika cyangwa se kuba yashigira EP. So guys, no kuvuga ngo mbibutse yuko The Ben afite igitaramo ejo bundi mu gihugu cy'abaturanyi b'Abagande. Mu gitaramo kizaba kirimo twakita nka Bashiba Karungi binkorera ibyo nkora byose urabinkorera. Murabizi kuri iyo ngoma n'uramu baby hariya man, umuntu witwa Shiba nagabaho. Mwabonye ibintu yakoze mu gitaramo cya wa muniga bita Kikongo Fike Mike. Man, Shiba yakoze ibintu ndavuga ni cyakoze. Shiba uri umwe mu bantu baryoshye imyidagaduro entertainment y'Abagande kabisa, bamwita Queen. Man, Shiba nagababawe agiye guhuriza kuri stage imwe na Mugisha Benjamin wamamaye mu muziki nka The Ben ugiye gushyira hanze EP nyuma y'imyaka 6 atangaje yuko arimo kuyikoraho. Muribaza reka navuga yuko rero mu mwaka wa 2019 The Ben yatangaje yuko agiye gushyira hanze album yari amaze imyaka 3 akoraho. Icyo gihe rero abantu benshi batangiye bagiye bategereza iyo album yuko yaba yajya hanze umwaka wa 2020 wabaye impfabusa kuri benshi kubera icyorezo cya coronavirus cyabaye muri uwo mwaka. Rero urumva ni icyorezo cyaje, so birangira uwo mwaka wihiritse. Uwa 2021 urihirika, 2022 urihirika ndetse na 2023 nayo irihirika. The Ben atadutayemo ya album yari yaduteguje. So guys, no kuvuga yuko The Ben utari ukunze kujya abona nk'umwanya uhagije muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yaje mu Rwanda agerageza gukora umuziki mu gihe gitoya. Yari afite ibikorwa byinshi byiganjemo ibitaramo ndetse no gukoramo umukwe mu mwaka wa 2023. Nubwo inshingano zabaye nyinshi ugereranyije na mbere atakiri ingaragu, The Ben rero ntabwo yaretse kuzirikana isezerano yahaye abafana be, koko yakomeje gahunda yo gutekereza uko yabavamo umwenda w'isezerano yari yarabahaye. Amakuru Nyarwanda yamenye ari nayo dukesha amakuru yamenye yuko The Ben atagikomeje gukora kuri album, ahubwo yayihinduyemo extended playlist EP, akaba ari kuyikoraho uko abonye umwanya, uburyo mu gihe cya vuba aza kuza kuyishyira hanze. So iyi album yavuyemo extended playlist rero navuga ariko yari kuba ibaye album ya gatatu
nyuma ya album amahirwe ya nyuma ndetse yashyize hanze mu mwaka wa 2016 yamurikiye muri Petit Stade ndetse n'indi album yise ko nahindutse yamurikiye mu Bubiligi. The Ben rero izo ngizo ni za album afite yendaga kudutamo indi album. Mbibutse yuko murumuna wiwe Green P nawe agiye kudutamo EP. Agiye kudutamo EP, ni EP rero igiye gusohoka hariho indirimbo yakoranye na The Ben. Byari byavuzwe yuko umuntu witwa Mugisha Benjamin cyangwa se The Ben gira afite album izaba indirimbo 100 papa. Ako gantu murakiyumvisha na album yari buzaza indirimbo 50 zo kuramya ndetse no guhimbaza Imana n'izindi ndirimbo 50 zisanzwe nyine z'urukundo ndetse n'izisi. So bishatse kuvuga yuko rero Ben uwo muzingo rwose twatutegereje umusa. Nubwo utakiwokomeje ariko umuzingo twatutegereje. So no kuvuga Ben mu bahanze yatangaje bari bukore kuri ino album nuko harimo mu bahanzi bari buze kuri album harimo umuhanzi nka Davido, hakazamo umuhanzi nka Tiwa Savage, Diamond Platnumz ndetse n'abandi bahanzi benshi bari buze kugira gute kuri album ya The Ben. So no kuvuga yuko rero nago ari ibintu byoroshye kubera yuko uko twari tubyiteze ntago ariko byagenze nyine tu. Urumva twebwe twari twiteze yuko Ben agiye kudutamo akibaza indirimbo 100 yewe. So no kuvuga ngo rero byarangiye no musaza turaburije abadutaye mu bihano. So guys, namwe murabyumva rero ukuntu byaje kurangira. No kuvuga ngo The Ben rero man afite igitaramo mu gihugu cy'Abagande ejo bundi. Reka tuzajye gushyigikira Ben tuvuge tuti kabisa si ubwa mbere ye mu gihugu cy'Abagande ubwo aheruka ye murabizi ukuntu byagenze. Abantu barasaze, abana barasara. Ewana ndavuga ni cyakoze buryo uzabigisamagwe. Angaro umunigo wavuze ngakunda bushari ngo kuryana mupfira. Aho umunigo ugiye gushyira hanze EP yise Black Africa. Uribaza. So guys, umuntu witwa Shakiba umugabo wa Zari yakozwe cyane ku mutima n'ubutumwa Diamond Platnumz yashyize ku rukuta rwa Instagram. Reka duhurire ku Nongo TV show mbabwira ni don't forget subscribe kugira ngo ibintu byose bikomeze kugenda bimera fresh. Mani ndaje ndabatamo mutajyangwa ni bya bindi byanjye nazaga nkagira gutya bro ngiye kubatama every day. Ibaze yuko umuntu witwa Zari yavuze ngo byibuza ngo urukundo umugabo we amukunda. Urumva urukundo ngo umugabo we amukunda uramuniga ngo ni Shakiba ngo byibuza barushyize ku munzani bagapima ibiro byarwo ngo rwaba rufite nk'ibiri150. Ibaze urwo rukundo mana abantu bazi gukunda ngende ngana gutya nta muntu ndakunda. Ariko ibaze ninamuka nkunze umuntu wena nkamukunda nk'urukundo ruzaba ruri gupima nk'ibiro nka 200. Uwo muntu azaba ari uwanyawe bitewe nuko ntago ibintu by'inkunda ari ibintu byanjye. Rero biri mu bintu no Diamond abiri mu bintu uramugora akundira umugabo wiwe byatari nyine to. So guys, reka tuze guhuriza mu kanya kw'ikiganiro cyose namaze kugikora tungiye kwitanya uploadinga sahizi ngizi tuvugana ku Nongo TV show. Niho hano icyo kiganiro ngiye kugishyira naho ya makuru yo ni ku Mwami w'Umwana official. Nkibutsa gukanda subscribe kugira ngo